Mubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya ujye uduhoza ku mutima reka ndatse umubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya wabengutswe na rurema kuva kimurema akamugira umutoni mu bandi bakobwa akamuhitamo kugira ngo atubyarire Yesu niwe narazwe na Yesu Kristo umunsi w'umusaranga mbere umubyeyi nkanjye mubere umwana gahoreho nimumfashe tuboneke amajwi tumuhundi Mariya, would you do hosa kumutima? Stay away.